Umuhanzi Mani Marite wamenyekanye cyane cyane mu ndirimbo zo guhimbaza Imana ariko akaza kuzivanga n'izisanzwe yaduhaye igisubizo kuri iki kibazo twari dufitiye amatsiko menshi cyane ko buri wese abanyotewe no kumenya iterambere ry'abahanzi aho rigeze ndetse n'imbogamizi bahura nazo. Ubwo twamubazaga ku nyungu abahanzi nyarwanda bazungukira mu iserukiramuco Igali Turnier yatangiye ku uyu munsi tariki 16 kugeza 25 Gashyantare 2024 ifite insanganyamatsiko igira iti uhuriro ry'ubuhanzi ubumenyi n'ubukungu yadusubije muri aya magambo. Ntekereza yuko umuhanzi wese uri mu Rwanda uyu munsi ni igihe cyiza cyane kuri twebwe kubera yuko ndabona ko u Rwanda rugenda rufungura imiryango n'amafunguriro n'iyindi muri urwo ruganda rujyanye mu buhanzi n'imyidagaduro. Iri serukiramuco rya Triennale de Kigali ntekereza ko rizazana ubumenyi ndetse n'ibindi bicijeho mu kumenya kurushaho uko abahanzi baba ari abato ndetse n'abakuru uko twashoboye gukora ibyo dukora neza ndetse no kubibyaza umusaruro haba ari mu rwego rw'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Ntekereza yuko umuntu wese uri muri uruganda abishyizemo umwete hari ikintu ashobora gishobora kuba ubumenyi gishobora kuba kumenyana n'abandi bashobora kumufasha kurushaho kugera kure ni byinshi dushobora kunguka muri. Ubwo yagarukaga ku mbogamizi abahanzi bahura nazo Mani Marite yavuze ko ibihangano atari nk'ibimera mu mashyamba mu rwego rwo gukangura abakunzi babo kujya babashyigikira. Abahanzi bagira imbogamizi zitandukanye cyane cyane mu gihugu nk'u Rwanda aho Uganda rusa nk'aho rukiri kwiyubaka ariko navuga ko iyo duhuriyeho twese ni ukubera yuko ikoreshwa ry'ibihangano muri rusange mu muco w'abanyarwanda n'urugendo rukiri rurerure kugira ngo bumve ko ibihangano ari ibintu bitamera nk'uko ibiti byimeza mu ishyamba ko ari ibintu bishyirwamo imbaraga ndetse zaba ari n'amafaranga n'ibindi bitandukanye kugira ngo igihe tubyumva cyangwa tubireba tubikonsuma twumve ko hari n'icyo tugomba gutanga gisubizaho abahanzi bahuye. Iyo ni yo mbogamizi kugeza ubu ngubu igihe ariko ntekereza yuko turi mu rugendo rwo kugenda tubyumva si ibintu byaza rimwe ngo bihite bikunda ariko gusa ngo ibyahindutse ni byinshi mu bahanzi nyarwanda n'ubwo urugendo rukiri rurerure. Mvuze imibereho y'abahanzi muri rusange mu Rwanda iri ku rugero tutabura kwishimira kubera ko anjye maze imyaka itari mike ndi mu buhanzi kandi uko imyaka yagishije niko hari icyagiye gihinduka. Sinabura kuvuga yuko hakiri urugendo rurerure kubera yuko abarushanwa nawe ubwe kugira ngo urebe ko waba umuhanzi mwiza kuruta uwo uriwe ejo ntabwo bigereranyika n'ibindi bihugu kubera ko tutanafite amateka amwe kubera ko tudatangirira ahantu hamwe ariko navuga yuko turacyafite urugendo rurerure kugira ngo imibereho y'abahanzi b'abanyarwanda irusheho kuba myiza kurushaho bijyanye n'ibyo batanga bingane n'ibyo binjiza. Mani Marite yavukiye Nura Irusizi ahahoze ari muri Cyangugu mu myaka 11 y'amavuko nibwo yatangiye kwibonamo impano idasanzwe akaba nibwo yinjiye muri studio kuri codinga kasete ya mbere yari iriho indirimbo 12 zari kuri kasete yise Agapfa kaburiwe n'imongo iyo gihe bikaba byari mu mwaka 2000 ni mu gihe mu mwaka 2001 yashyize hanze iyindi kasete yari indirimbo enye. Mani Marite turashaka kukubwira uyu munsi ku iserukiramuco uyu munsi urabona inyungu ku bahanzi ari inziriza. Ntekereza yuko umuhanzi wese uri mu Rwanda uyu munsi ni igihe cyiza cyane kuri twebwe kubera yuko ndabona ko u Rwanda rugenda rufungura imiryango n'amafunguriro n'iyindi muri urwo ruganda rujyanye mu buhanzi n'imyidagaduro. Iri serukiramuco rya Triennale de Kigali ntekereza ko rizazana ubumenyi ndetse n'ibindi bicijeho mu kumenya kurushaho uko abahanzi baba ari abato ndetse n'abakuru uko twashoboye gukora ibyo dukora neza ndetse no kubibyaza umusaruro haba ari mu rwego rw'igihugu ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Nabashije kwitabira amaserukiramuco menshi hirya no hino ku isi ahantu hose naba narageze mu iserukiramuco hari ikintu nize byibura kimwe niba atari ibirenze kimwe. Kugira iserukiramuco nk'iri ribera mu gihugu cyacu ntekereza yuko umuntu wese uri muri Uganda abishyizemo umwete hari ikintu ashobora gishobora kuba ubumenyi gishobora kuba kumenyana n'abandi bashobora kumufasha kurushaho kugera kure ni byinshi dushobora kunguka muri iki gihe.
imbogamizi zari zikomeye abahanzi bagira imbogamizi zitandukanye cyane cyane mu gihugu mu Rwanda aho Uganda rusa nk'aho rukiri kwiyubaka ariko navuga ko iyo duhuriyeho twese ni ukubera yuko ikoreshwa ry'ibihangano muri rusange mu muco w'abanyarwanda n'urugendo rukiri rurerure kugira ngo abantu bumve ko ibihangano ari ibintu bitamera nk'uko ibiti by'imeza mu ishyamba ko ari ibintu bishyirwamo imbaraga ndetse zaba ari n'amafaranga n'ibindi bitandukanye kugira ngo igihe tubyumva cyangwa tubireba tubikonsuma twumve ko hari n'icyo tugomba gutanga gisubizaho abahanzi bahuye iyo ni imbogamizi kugeza ubu ngubu igihe ariko ntekereza yuko turi mu rugendo rwo kugenda tubyumva si ibintu byaza rimwe ngo bijye bikunda ariko turi mu rugendo rwo kubyumvisha abakunda ibyo dukora Mibereho y'umuhanzi uyu munsi mu gihugu cy'u Rwanda ihagaze imibereho y'umuhanzi ntabwo iri muri rusange kubera ko buri muhanzi wese afite imibereho ye bwite ariko mvuze imibereho y'abahanzi muri rusange mu Rwanda iri ku rugero tutabura kwishimira kubera ko nanjye maze imyaka itari mike ndi mu buhanzi kandi uko imyaka yagishije kuba hari icyagiye gihinduka sinabura kuvuga yuko hakiri urugendo rurerure kubera yuko abarushanwa nawe ubwe kugira ngo urebe ko waba umuhanzi mwiza kuruta uwo uriwe ejo ntabwo bigereranyika n'ibindi bihugu kubera ko tutanafite amateka amwe kubera ko tudatangirira ahantu hamwe ariko navuga yuko turacyafite urugendo rurerure kugira ngo imibereho y'abahanzi b'abanyarwanda irusheho kuba myiza kurushaho bijyanye n'ibyo batanga bingane n'ibyo binjiza nanone mani manite ku kibazo wenda kijyanye n'iri zina ry'iserukiramuco bavuzeho gitangaza ko tucyumva guti ntekereza yuko mu gihe tugana ku iterambere ryaba ari iry'ubuhanzi ndetse n'iryo mu zindi sekitori zose zo mu gihugu u Rwanda rufite umwihariko warwo ari wo ururimi rwacu rukaduhuza ndetse kumva mbago abivuga ni byiza cyane ko tugira ibintu muri context y'ikinyarwanda cyangwa se yo mu Rwanda nanone kandi tutibagiye ko igihugu cyacu ntabwo ari ikirwa gituye ku isi hamwe n'ibindi bihugu byinshi hariho ibintu byinshi birimo imvugo injyana bituruka ahandi kandi bishobora gukoresha icyiza cyane cy'inganzo ni uko inganzo ntabwo igira ubwenegihugu inganzo ni ururimi rwumvwa n'abantu bose bo ku isi ntirengagije ariko ko byaba byiza kugerageza guha ibintu byose context y'u Rwanda no kutibagirwa ko u Rwanda atari ikirwa we need to just find a balance between the two.